Minister, nyemerera ufungure mikoro ubashe kubwira abantu niki gihari uyu munsi, niki cyabereye mu bambiro, nimba ufite amakuru yose yuzuye kugeza ubu. Muraho Genzo ziravumera ndetse n'abandi bari mbona bafite mike cyane cyane mu myanya y'icyubahiro ndabasuhuje. Biragoye cyane kumbaza ibyabereye mu bambiro kuko twavuga ko hashize ibyumweru bigera muri bitatu nta gahenge bwana Genzo, navuga ko ku rubuga rw'urugamba. Bityo rero kuvuga ibyabaye mu bambiro byo biteye ubwoba, cyane cyane ko bakurikira social media abenshi ntago bari kuryama, bitewe no kugira ngo mu by'ukuri gatanu kuri gatanu amenye ngo ikijya mbere ni ikihe kubiri kubera hari hakurya ku butaka bwa Congo. Keretse ubajije ibibazo specific ariko kuvuga ngo Minister, wenda tugarutse ku kibazo narimbajije, amwe mu makuru twagiye twakira muri iki gitondo nuko ibyabereye mu bambiro Sadek yabashije kwambikwa ibyo nakwita ikimwaro ku mugaragaro, aho yizewe n'igihugu, ariko bakaba muri iki gitondo habashe gutwikwa ibifaru bigera muri bitanu ndetse hagakomereka n'abandi benshi, agafatwa n'ibindi byinshi n'intare za Saranga. Abantu bakibaza ngo ese kuri amakuru nk'uko urugamba rwabaye ejo ni rwo rusa naho rwatanze iyo bila ushatse kuvuga, ariko uyu munsi babaye nk'aho baza nyine kongera gushora urugamba mu masaha ya mu gitondo, bagira ngo wenda barebe niba barekipera imirambo yabo mu nzira nyinshi mu bice byinshi bari byabereye mu mirwano. Ubwo rero urw'uyu munsi bwo ndagira ngo ntago twa ni ukuvuga kwa rukurikije imirambo bari yeje. Ejo mbona nubwo mwabonye itangazo ry'ingabo za zivuga yuko ariko ubundi nubwo habayemo ikinyoma gikomeye cyane, twashimira rero atangaza mu by'ukuri ryanditswe mu buryo buri professionnel. Mu gihe wumva Kisekedi n'abambari be badakura u Rwanda mu kanwa ngo nirwo bahanganye narwo, mwabonye ko mu itangazo ntaho bagaragaza ngo Sadek ngo yarwanye na RDF bar M23. Abarusomye neza mwabonye ko banditse ngo ejo habaye imirwano yaduhanganishije na M23, bityo tuza gutakazamo abasore bacu cyangwa se abasirikare bacu bafatwa bajyana mu bitaro, abandi bakomeretse, abandi turaza kubagezaho amakuru nyayo. Ibyo kubanenga itangazo mu by'ukuri ni itangazo ryanditswe mu buryo buri professionnel, ntago baza ngo bavuge ati urabona ngo badufatiye abasore bangahe badufashe. So mu by'ukuri ndagira ngo ngaruke kuri iryo tangazo, icyo umuntu yarishimira ni itangazo ryanditse mu buryo buri professionnel rwose, nta kuza ngo bapapire mu byabateza umutego n'ubundi bemeye ko n'ubundi bahanganye cyangwa se bashoye imirwano kuri 23 ikabakubita bakabyemera, bakanavuga yemwe ko inkomere zabo bahise bazihutisha ku bitaro. Ubwo rero bigaragare ko mu by'ukuri inyuma ya rido cyangwa se nyuma yari yatangazo byanze bikunze hari amakuru menshi afatika agaragaza yuko bakubiswe mu zakabwana, babashizeho umuriro cyangwa se umuriro bacanye M23 yarawo. Ubu niwo bari kota bwana minister. Ubwo icyo uwo muntu yakwishimira rero muri atangazo ni uko nta kinyoma cyaje kigaragara cyangwa se ngo baze bagoreka imvugo bavuga yuko ari M23 bare RDF. Ariko nuza kunyemerera iryo tangazo ubashe kurizamura aha hejuru kugira ngo wenda aba bambari ba Gisegeti baza bamenya ko ibyo tuvuga hano atari fanatisme nk'uko babiririmba buri munsi, tubahe fakte y'ibyo birirwa babeshya ahangaha. Itangazo dushobora kurizamura ariko ndagira wenda tukiri kuri iyo nkuru nicyo numvaga tutasimbuka kuko South Africa mu by'ukuri ibyo yaba yavuze byose kiriya kintu twakishimira, yabaye nk'umugabo cyangwa se umutangabuhamya uvuga yuko bahanganye n'aya 23 batagendeye kuri ya mvugo ya Muyaya.
nuko yabamuyayiste bambari bamuyayiste mu byukuri bo bakunda kuvuga ngo RDF bar E23 ubwo rero Genzo ayo niyo makuru yo mwibambiro ariko mu masaha ya saa 10 ndukuvuga saa 10 zigoma wabonye ko ibifaru intwaro zose ziremereye zari ziri mu bambiro cyangwa se ziri hafi ya sake bazihungishije igoma aho abaturage batabazaga babagira bati ati noneho bigenze bite none se bahungiye mu Rwanda bahungiye kuri Grand Barriere barerekeza he ko basize urugamba bakaberekeje umugi wa Goma ubwo rero nta wamenye ngo nkuko mbisubiyemo hari saa 10 ku musaha y'igoma bityo ntago tuzi ngo mu masaha ni mugoroba cyangwa se iri joro riraza gutanga uwuhe mucyo cyangwa se uwuhe museke ubwo rero twitega yuko mu by'ukuri mu mvugo dukunda gukoresha yuko ikirere gihatse n'ubundi mvura nyinshi cyane ishobora kuba yagwa isaha n'isaha bwaragezo ikaba yazamo n'urubura rukomeye cyane ariko tukiri ku rugamba twabibutsa yuko uyu muri warafunguwe mu misozi hirya no hino ariho banakoresha imvugo zirimo ikimwaro gikomeye cyane nk'umusozi wa Ndumba bavuga ko bamaze iminsi bigamba ko bawumaze kwigarurira ariko bakabirinduka ati twahakubitiwe n'ubundi ukibaza uburyo bigaruriye umusozi wa Ndumba tena bakavuga yuko bawukoreye imirwano byose bikadushobera izo ni mvugo rero abamuyayiste cyangwa se guverinoma ya Kinshasa imaze gutera urujijo bwana Genzo Minisitiri urakoze wenda turaza kukugarukaho abantu bari bazamutse mu nyemerere twanyarukira muri Rucuru muri Rucuru yese nicyo narigiye kukubaza gamba rukomeye cyane n'urwo kwigarurira territoire ya Rucuru yose ubwo rero nka 99% ahantu hakomeye cyane Kanyabayonga murabizi ko hamaze hafi ibyumweru bitatu Kanyabayonga abaye Kanyabayonga uyu munsi rero twakwibutsa ko ubungu bari gukininga kealinga area mu mvugo za gisirikare nuvuga yuko nubwo tutakwemeza yuko E23 yageze muri centre ya Kanyabayonga ariko M23 iri mu nkengero zayo nubwo bari gufatira kwisubiza Kanyabayonga yose bivuze ko kandi tunibutse yuko M23 ntago icuruza amakara ku buryo yakwihutira muri centre gucuruza amakara kugira ngo abantu barye ubugari ubungubu kuba yajya muri centre ishobora kujya muri centre yabigeniye igiye kuremesha inama abaturage gusa no kubahumuriza naho mwage mubibona hirya no hino ama audio ama video y'abasirikare bahunga kuvejo umugi wa Kanyabayonga hari strategie militaire badukanye ati abahunga Kanyabayonga mu batangire mu bakubite basubireyo ubwo rutegereje uburyo FARDC iribuze gukubita izakabwana n'ubundi abasirikare babo kuko mu itangazo ryagaragara nuko bashizeho atuhunga urugamba turamuhiza akabwana ubwo nabyo nibyo dutegereje nkatwe twibera kuri za murandasi ubwo ejo nejo bundi tuzatumenya uko izakabwana cyangwa se strategy yakabwana ayo bayo uko ziri gupangwa ariko minister ngira ngo tubanze twibusa abantu ko uko intare za Sarambwe zinjiye muri Rubaya ari nako zigiye kwinjira muri Kanyabayonga waba bivuze ntago yaba cinyuma y'ukuri mbo waba sanaho tugiye urugamba rwo muri Rubaya rwabaye urugamba rusa ruzandikwa mu mateka mu gihe Kanyabayonga yo hamaze hafi iminsi barwana mu buryo bugaragara burambuye ubwo rero Rubaya ni system yakoreshejwe mu by'ukuri ni nkaho babyutse bakisanga bari kumwe n'abashitsi ubwo nta Rubaya ahubwo wenda ushaka kuba ati abantu barase ibyabereye muri Rubaya bishobora kubera muri Goma ese nta wamenya kubasesenguzi wenda mukasi yazamutse ubwo nibyo twaza kurebera hamwe ariko ubundi ibya Rubaya na Kanyabayonga byo rwose ntawe twabigereranya ndagira ngo byaba bisa naho tugiye kubeshya kuko rwa rugamba rwa ifatwa rya Rubaya ni strategy ishobora kuzigishwa no mu mashuri bwana Genzo mu mashuri reka ngushimire minisita banzu bangumira amazi wenda turaza kukenera nyuma reka nzamuke kuri mukasi abantu bazamutse mu nyemerere minisita na mukasi ni nzi ko ari bamwe bakurikiranira hafi bibera hariya niyo mpamvu twabashije kugira ngo tubemerere tubacishe ku bandi bari bafashe mikoro babashe neza kuduhereza ishusho y'urugamba uko imeze hariya muri Noro umukasi nimbo nyumva wafungura mikoro nanone ukagaruka
kucyo aho minister yari yisubije ndi kubona sa numanutse ariko nadukundira biraza kuzamuka official wa manitse ukuboko kare ngira ngo ni official wa manitse kare ziravumera nimba unyumva sorry narimba myutinze yes official nimba utkumva wafata mikoro hanyuma tugafata ariko narimbonye mukasi agarutse twihanganire mukasi abanza afate mikoro hanyuma nawe ndakugarukaho nta kibazo okay urakoze cyane mukasi nimba utkumva none wafata mikoro hanyuma tukagaruka kuri official na El Chanto ya murakoze cyane nange ikibazo cya connection nageze ahantu nsanga aho ntabumva neza ariko mu byukuri nshimiye cyane ministre kuri update yatanze nibyo koko Kanyabayonga intare zagezemo ntago ariko birasobanuka ko FARDC zose na Katanyama n'abazalendo bose bavuyemo ariko twizere ko nituza kuryama tuza kubyuka wenda bamaze kuvamo tukaba twaza kwita Kanyabayonga mu rugo cyane cyane ko ibikoresho byinshi byari biri muri Kanyabayonga ejo byari byavuyemo byajyanywe ahantu bita Kaina ibindi biremereye cyane byari byajyanywe ahantu bita muri Lubero centre urumva ko rero resistance isigaye muri Kanyabayonga ni nkeyo nkuko ministre yarabivuze Kanyabayonga niyo isa nkaho iri ku muryango ufunga territoire ya Rucuru Kanyabayonga nivamo Rucuru yose ijana ku ijana biraza kuba nkaho yose ivuyemo biravuze ko territoire ya Rucuru iza kuba iri free ya Katanyama y'abazalendo y'abicanyi bose ubwo dushatse twana declara nka independence cyangwa ukwikukira kwa territoire ya Rucuru murabizi ko na Masisi ejo bundi kwa gatatu hari ari imirwano ikomeye cyane muri groupement ya Numbi ubwo ni mu gace ka ntagari muri Masisi neza ariko rero twahita muri territoire ya Kale ariko yegereye tuba twageze mu majyepfo no kubibutsa ko tuba twageye mu majyepfo kandi ejo intare zara zifasha umugi wa wabivuze ntabwo nabikomojeho ariko nayo ngira ngo ngane yuko aho Numbi mu majyepfo cyangwa se muri ubwo rero urumva ko amajyepfo nayo ibice binini byafashwe ndagira ngo bigira muri bingahe exactly ya rukuvuga ngo mu majyaruguru bafungiye Kanyabayonga birasa nkaho buza gucya yavuyemo Numbi yarayivuyemo kuwa kane mu ijoro ryo kuwa kane ndumva ko rero progress ni nyinshi hari utundi tu village duto twagiye tuvamo ariko reka ntituze kwita cyane ku bintu byo gushaka kwikomaga kugatuza cyane muri no minsi turi gushaka kwerekana ko kwerekana ikibazo dufite twerekana impamvu turwana twerekana impamvu abantu bicwa tukerekana abantu bicwa kurushwa twajya kwerekana ibyo twagezeho kuko ibyo twagezeho cyangwa se ibice byigaruriwe bene biranaga ari ngombwa cyane kuko imbaraga turabizi ko tuzifite buryo umuntu ukomeza yikomanga ugatuza cyane twamaze kugera ku rwego rw'uko turabizi ko imbaraga zirahari icya mbere ni ukwerekana impamvu aho izo mbaraga tuziko halo muracyari kunyumva ya turakumva sorry bari bampamagariyemo nari mu mvuga ni dushyire dufocusinge mu kwerekana impamvu turwana kurushwa twerekana aho twafashe kuko imbaraga turazifite ntabwo ari ubwa mbere dufasha ahantu henshi ariko mu gihe tudashoboye kwerekana impamvu twafata impamvu hari ikibazo akenshi usanga tugize icyo twakwita nka international pressure so dufocusinge kuri iyo aspect yo kwerekana impamvu ahantu nk'aho ngashobora gufatwa cyangwa impamvu ibyo bice bishobora kuba liberated reka wenda ngewe ibyo bya update wenda ndeke aho ngaho noneho Genzo wansabye ko dushyiraho itangazo cyangwa se iya rwose nta kibazo kugira ngo wenda audience iraho ibashe gusobanukirwa neza icyo turi kubabwira uyu munsi nta muntu wa replyinga kuri space yawe so oh okay nabashije gushyiramo agafunguzo kubw'impamvu z'abaspeaker
niyo mpamvu nta muntu ushobora kuri gukomanda cyangwa se kugira andese cyo muri DM dicisha muri DM cyangwa se uri mpe mu gikari wenda turaza kuri manikani. Anyways, nari nyikomeza nagira ngo wenda mbararikire hari ejo space dufite sinzi ibonye hari space ejo dufite dufitemo abatumirwa dufitemo asugiramire hari abantu benshi bajya bakomeza bavuga ngo ntabwo abaho ngo isengu yarapfuye ngo cyangwa ntagaruriye abantu bajya babona ejo dufite nk'umutumirwa sugiramire yes ejo tumufite nk'umutumirwa ndabizi ko abantu benshi bagiye wenda bashobora kumva hari propaganda ikomeza icaye ivuga ngo sugiramire ntabaho sugiramire na wenda yarapfuye mwigeze mwumva bamuya babikomuzaho na zira media zabo ariko ejo twamaraginze kumuzana kugira ngo aze atuganirire ese mwumve analyse ze mwumve impamvu yandika ibyo yandika twige kumumenya abashaka kumubaza ibibazo bazamubaza tuzaba dufite Top Kivu murabizi ko Top Kivu nawe no umusesenguzi wacu n'umwarimu wacu ngira ngo mukasukiraho hari abantu benshi bagiye bibaza uyu sugiramireye ninde yandika ibi ngibi abari kuri tele abari hehe ariko ndagira ngo ejo abantu wenda bazamwiyumvira aho ibyo ashobora kubaza asangiza abakunzi b'amahoro noneho bazamwiyumvira live ijana ku ijana kabisa ejo muzageraho mu mwumve mubaze ibibazo muze nyine muganire nawe ndabizi ko abantu benshi kuko propaganda zabaye nyinshi ushaka kugira ngo ibyo abantu bavuga nibyo ariko yagize ngo nawe aze aganire n'abantu kugira ngo abantu bumve ese ni gute umwana w'umukobwa mutoya yahisemo kuza kuvugira iwabo akavugira gakondo ye agahaguruka akanga karenga yahisemo kurwana akoresheje social media yiwe exactly akanga karenga nakavuga ati biro bintu nange nubwo ngiri umujene mutoya w'umuntu ibifaru byafashwe hafashwe ibifaru bibiri nitata babyaka Sadeke ku manywa y'ihangu mwabo gitangazo bya Sadeke yubwo yitangariza ko hari abantu 13 bakomeretse ariko ni ibinyoma ni ibinyoma igivugisha ukuri ntabwo yigeze itangaza effectif y'abapfuye ntabwo yigeze atangaza effectif y'abapfuye ni ukuvuga ngo kugeza uyu munsi twebwe mu mibare tuzi dufite tunahagazeho neza hafashwe barindwi b'abasadeki rwa mikono kandi bafatirwa mu gifaru mu bifaru byabo kubera ko bihaye gusheringa murabizi barasheringa bana barabihorera abazi neza mu isake bafashe inzira yerekeza za Kirorirwe barenga mu ibambiro bamaze kurenga mu ibambiro barazamuka baragenda ahantu muzi umuhanda bakoze ku ngoma ya kabira ni ya Gisegeti umuhanda w'ibirometero nka 5 bananiwe kuzuza murahazi ware usanuteganye warenze no kwa Madimba ugiye kugera ku isoko ry'amakara aho bita ku makara ugiye gufata ku ishyamba murahazi aho ngaho niho barasiye Sadeke bro barayikupita bayihereza cyamutema kuni barayireka barayiretse yinjira abazi mu bikuku cyakamanzi no kwa Saduro wenda nje mfite amafoto ndaza kuyaboherereza abayashaka abazi mu isake murahita mubona ibyo ndi kubabwira neza murahita muhashushanya muhite muhamenya niho barasiye Sadeke barayirasa ndetse n'abandi bafatwa rwa mikono ni habo barindwi ndi kukubwira ndi kubabwira bafatiwe rwa mikono niho bafatiwe mu bifaro undi abapfuye effectif izwi neza b'abasadeke ni abantu 26 izwi ubwo ntidushyizemo abari mu bitaro ababo bitangarije ngo 13 bitangarije da bakanatangaza ngo ntawe basize ku rugamba ariko mugende mutegereje Julius Marema ibyo yavuze ni ukuri kwambaye ubusa mugende mu mutegere muramwumva neza nyine namutegereye niwe ufite amakuru ariya makuru yatanze niyo ya nyayo nubwo yageretseho ibindi bivuga ko badafite igisirikare koko ntacyo bafite ariko niyo ya nyayo niyo twabafashe barindwi 26 bapfuye inkomere babuze 13 ntago twazimenye zirashoboka batakibona yo bacira nayo bamira twebwe tuzaba twamaze kugenda mbona mbabwira nti
nta kibazo nimukomeze mufana babica muzanywa maraso tuzanywa mata nibyo nabifurije mwebwe muturwanya muzakomeze mwinywera maraso muyamwe muyasinde natwe tuzanywa mata twibyibuhire dushishe kubera ko turi ya dizavinga tukunda ibyiza dukunda abaturage eh nta numwe twica tuzana amahoro ngira ngo urabizi neza ko amata ni symbole ya mahoro kugira ngo wumve neza ko amata ari ikintu gikomeye nuko no mwijuru ngo abazabayo ngo abazajya yo nyine niba tuzana ribona ngo zaba ari igihugu gitemba amata n'ubuki eh umva noneho umugana wa muntu ngombe ngo n'inka zizojayo ngo nisitajayo tuzonywa iki zizajya yo bro inka tuzajyana nazo tunywa amata kutubwira ngo twafashe ibikuyu gusa nabyo mwari mwarabiboje aribyo byabahaye amafaranga yo kugira mukora urugamba moneye uramwaye uri kwibeshya soza kugira ngo nsoze ndagira ngo mbabwire ko nongere nibutse abantu ko M23 ntabwo iri hariya gusa gufata imisozi oya siyo ntego vraiment siyo ntego M23 iri hariya kubera impamvu zizwi zirengagijwe n'isi yose iturebera imyaka 30 ngiyewe ubabwira ni igihe gardienne mu nkambi vraiment mu 2009 twigaga gardienne hari mu nkambi aribwo tukihagera hariya inkambi byumva ibaze mushiki wanjye wavukiye mu nkambi ubu ngubu ni inkumi abana bavukiye mu nkambi ubu ngubu baruzukuruje barabyaye mushe murashaka ngo M23 ireke kurwana tubehe njya numva birirwa batogota bamwaragurika hano ngo ngewe ngo ndumwe rimwe na rimwe ngo ndu umututsi ubundi ngo sindi umututsi mbese bagira indimi nyamvuga nti uwabasamura tukaturebe zira ndimi bafite ngo nizingahe eh kubera ko nibabigewugewu kandi uzatinya umuntu wa kigewugewu ni umuntu ubushobora guhimba ikinyoma akaguhimbira akakigukubitaho ni umuntu ubushobora kukugambanira ugapfa ni umuntu ubushobora kugufondera ikintu utigeze ukora reka mbabwire nafashe icyemezo ko usibye umuturage wenyine nzaririra bamutwitse igoma ntago nzongera kuri umusirikare n'umupolisi oya pe ibyo narabisinyiye n'Imana irabizi ko atari ubugome ariko ntiwabona abandi bari kubarya ngo ubone bariye kabongo ubone bariye kaminzobe ubone bariye uriya mugabo wundi ngo nurangiza ngo nawe uryame ngo ndi umupolisi wa leta ngo none barakujyanye ngo ibiki n'ibiki ahubwo batinze kukujyana mu kanya barakurya barakubaga barakurisha barakuryamo brochette nta kindi unyumva wese ndamushishikariza kugaruka akaza agafatanya n'abandi bigishoboka kubera ko aya ni amahirwe yanyuma tuba turi kubaha hirya ya ntabwo muzamukibona ukuntu mwinjiramo kubera ikimwaro n'igisebo mwatereranye abandi ibyo ngibyo ndababwira mbihagazeho a la fin muzitwa ibigwari kandi twari tubazi nk'abagabo nkawe kabundura cya waruriki mu by'ukuri bene so abo mwabanye barumuna bawe bakuru bawe abo mwabanye mu gisirikare uruta n'abakuruta vraiment ntago wakwiye kuba uri kurwana nabo wakagombye kuza ugafatanya n'abandi mu kubaka igihugu cyacu kubera ko umusanzu wawe nawe urakenewe eh rero reka bagutumeho bagende bakurye ntago tukwanga reka bagutumeho bagende bakurye nta kundi cyangwa bagukubite muri gereza ibaze kuba dispo imyaka ingana niyo kabundi yarari dispo bagahita bakuvuga ngo rero ngo kugira ngo tuguhe fonction ngo nuko ugomba kujya kurwana bakaba baguhaye fonction y'urugamba uza abantu ugiye guhangana nabo ko ari bene nyoko bakuru wawe babyara bawe bene so mwasangiye ibere mwasangiye akabisi n'agahiye uwo mutahuriye mu gisirikare mufite icyo mupfana uwo mudafite icyo mupfana mwaraturanye uwo mutaturanye mwarabanye abo bantu kubarwanya ntago byakugwa amahoro uzarebe François mu gihe cya Kabila yarwanye na CNDP arwana nayo we na Nyamushebwa baza hari mu Isake hano hari ababizi neza bazi ibintu twabahaye kabundi wakagombye kwibuka icyo gihe ni wari ude province mu Isake uhanganye na François urabyibuka neza
urabyibuka urasabanya mushebwa ubarasa hafi kubafata rwa mikono uriyibuka umanura indege ya Monesco zatuzuzubije urabyibuka ariko uyu munsi wabaye vraiment ushobora kukubita kugatera imyaka irenze 10 warangiza ukavuga ngo fonction bagwaye ngo nuza kurwa ubundi surakibuka intambara tubwizanyije ukuri ngira ngo nsoza mvuge yuko icyo nshishikariza buri muntu wese uri muri leta nuko ashobora kuza kiyunga nabandi nta yindi solution njya ntangazwa nabantu nkabona ni nabayobozi bakomeye bama 10 minute nkabona hahe nka felicitation ngo nk'umuntu nkumva ngo hahe felicitation ngo Alexis Gisaro come on waje kwifatanya nawe nkumva hahe felicitation ngo Anne Mbuguje genda uje kwifatanya nawe ngo nuko ari umututsi kazi ngo none ngubwo ngubwo ngo bigenze neza ngubwo agiye muri leta gisegeti aya ntagaruko nguko twe tubibara ngo nuko ari umunyamurenge w'umututsi ngubwo ngo ari muri leta gisegeti ngo umukomeye mu mashya burya nawe utweretse ko ushaka kwifatanya nawe uwagwiye fonctionnaire wajyayo wije utubeshya niko bisobanuye vraiment iki ngiki mpora nkinenga nkana responding nkavuga ati uyu muntu ntagaze n'urugamba turimo niba yirwa sakuza ngo gisegeti ane mbuguje bakamuhaye position nawe warangiza ukuriye community ukavuga ngo felicitation ngo ane mbuguje come on man ngo felicitation Gisaro eske aba bayobozi bacu baza urugamba turimo bazi ibyo turi guhangana nabyo guys mureke tube maso duhangane n'urugamba kuko rugiye kugera ku iherezo murakoze Yes, sarakoze muhire rwose nyuma